uragasingizwa nzira y'ukuri uri Mana dukesha ubuzima habwa icyubahiro iteka uragasingizwa soko y'ubumwe amahoro ni wowe uyatanga habwa icyubahiro iteka Alleluia, Nyagasani Yezu nabane namwe. Inkuru nziza ya Yezu Kristo nk'uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe abayahudi barijujuta bitewe n'uko Yezu yari yavuze ati ndi umugati wamanutse mu ijuru, maze baravuga bati uriya si Yezu mwene Yosefu, se na nyina ntitubazi, ubu ashobora ate kuvuga ati namanutse mu ijuru? Yezu arabasubiza ati nimureke kuvugana mwijujuta, ntawe ushobora kongeraho atabihawe na data wanyohereje, nanjye nkazamuzura ku munsi w'imperuka. Mu gitabo cy'abahanuzi haranditse ngo bose bazigishirizwa n'Imana. Umuntu wese wumvise data akigishwa aransanga. Ntawigeze abona data uretse uwaturutse ku Mana, uwo nguwo niwe wabonye data. Ndababwira ukuri koko uwemera agira ubugingo bw'iteka. Ni njye mugati w'ubugingo, ba sogokuruza banyu baririye manu mu butayu maze bararenga barapfa. Nguyu mugati wamanutse mu ijuru kugira ngo uriye wese ye kuzapfa. Ni njye mugati muzima wamanutse mu ijuru. Uryo mugati azabaho iteka, kandi umugati nzatanga n'umubiri wanjye kugira ngo isi igire ubugingo. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. uragasingizwa Kristo. Ndumva narigeze kubabwira inkuru ya Padiri Tardif wamenyekanye cyane, wavuzwe, yari umukarismatike ufite ndetse n'ingabire yo gukiza abarwayi. Yageze no mu Rwanda, abakuru baramuzi. Amateka ye ntabwo iyo ngabire yari ayifite mu busore bwe, ariko byaje kugenda ngo yari provincial mu muryango wabo w'abihaye Imana ahantu mu birwa. Noneho aza kugira indwara iteye ipfunwe, arwara indwara y'igituntu. Noneho ataha iwabo muri Canada ajya kwivuza neza, ariko ababaye cyane. Noneho haza abanyamakuru ba Kiliziya bashaka kugira ngo bamukoreshe interview bya bibazo abanyamakuru babaza, kugira ngo abasobanurire ukuntu umuntu yaba arwaye ariko afite na mizero. Uko abivuga, kuko nabisomye mu gitabo yanditse autobiography, avuga ko atari yishimye na gato, n'amafoto berekanye rwose ko nta mizero yari afite. Ibyo biratambuka. Noneho ngo haza abantu b'abakarismatike baje kumusengera. Baraza mu cyumba cye bamusaba ko bamusengera, kuko yari ababaye arabyemera, ariko ngo mu mutima avuga ati abo baturage abo barayiki baransengera ngiye nka padiri barabikora nk'abandi.
noneho bigeze aho n'akarusho ngo bamuramburaho ibiganza, bamuriyeho ibiganza. Muzi ko ari twe basaserdoti twemeye gutanga umugisha, ariko bo barabitinyutse bamuramburaho ibiganza. Biramubabaza cyane, bibanza kumutera ipfunwe, abasaba ko bakinga, baramwemera barakinga. Ariko agera ati Roho Mutagatifu yari yinjiye mbere, n'ubwo nakinze Roho Mutagatifu yari yinjiye. Avuga ko ingabire yayiherewe aho, ko ubuzima bwe bwahindukiye aho, ko yakize agakira ku mubiri ndetse agakira no ku mutima. Noneho nawe akagira ingabire yo gusabira abandi, kugeza aho yamenyekanye ku isi hose. Buriya kenshi natwe tunangira imitima yacu, twemere ko Roho Mutagatifu atuyobora, ko Roho Mutagatifu ahindura imitekerereze yacu, ko Roho Mutagatifu aduhindura tugahinduka, tukamwemerera, tukaba nk'abanyeshuri bagiye kwiga isomo rishya. Kuko kenshi na kenshi ubona abantu b'abakristo ukabona ko yuzuye kuko iyobokamana rizi, nta kindi gishya ashaka kumva cyangwa se ashaka kumenya. Kuko niba uvuze ivanjiri, umutwe wa 6 wa Yohani ndawuzi, isomo rya mbere ndabizi, n'igitabo cya mbere cy'abami umutwe wa 19 ndahazi, byose nabyisomeye, na byose no kuri Radio Maria. Ukumva umuntu nta mwanya afite wo kumva. Nibyo rero twumvise mu masomo y'uyu munsi, aho dusabwa guhindura imitekerereze, tukemera ko Roho Mutagatifu atuyobora, tukemera guhinduka. Ndaza kubigarukaho, ariko mbanze mbibabwire bavandimwe, muramenye ntimugashavuze Roho Mutagatifu w'Imana, wa wundi mwahawe ngo abe ikimenyetso kizabaranga ku munsi wo kurokorwa kwanyu. Ntimubabaze Roho Mutagatifu ubasaba guhinduka, kwiga ibindi bishya, kumva ijwi ry'umuvandimwe ukubwira. Kuko kenshi na kenshi abantu ntabwo dushaka guhinduka. Mwumvise mu isomo rya mbere rero, Eliya yari inshuti y'Imana pe. Eliya yari umutoni ku Mana, ariko nk'uko mubizi Imana ikunda umuntu iranamukosora. Nayo mvugo mu Gifaransa ngo qui aime bien châtie bien. Iyo ukunda nyine uranakosora. Eliya yagize ubutoni ku Mana, umuhanuzi rwose wagize ibikorwa, kubwira abantu ati dore imvura ntizagwa kuko ntigwe, imvura igiye kugwa kuko ikagwa. Nuko ko yatumye umukozi we kujya kureba ibicu, agenda inshuro ya mbere agaruka ati ntacyo nabonye, cya kabiri ati ya gatatu, kugeza ku inshuro ya 7 aribwo yabonye ngo igicu ariko gatoya. Noneho aratumaho ati genda umubwire ati imvura igiye kugwa, kandi niko byabaye. Muzi iriya ntambara yakoreye abahereza bitambo wa Baal, Jezabeli agaburiraga 450, akavuga ati noneho twe ntabwo tuzana amagambo, mwe nimuzane inkwi zanyu, muzane n'ituro ryanyu, ahasigaye dusabe umuriro uve mu ijuru. Imana turareba uhoraho na Baal, none turapinga turebe Imana nyamana, turebe iyo ariyo. Noneho bariya baragenda barasenga, baragenda barasakuza, bagera naho ngo bikomeretsaga kugira ngo noneho akabakwena ati Imana zanyu buriya zagiye mu rugendo cyangwa se ziraryamye. Noneho bigeze aho we aravuga ati nimushaka musukeho n'amazi menshi kuri ziriya. Yapfuye kuvuga gusa, we umuriro uramanuka. Birangije ariko aragenda, bariya bahereza bitambo bose ngo arabica. Ntibirangije, n'imvura yaguye, byose byaciyemo. Muri make yagombaga kugumaho noneho
bakishima kuko batsinze abantu bo kwa Baal, noneho n'amapfa arangiye kuko imvura irabonetse. Ariko noneho bya bindi Uhoraho atatureka ngo tugende tudamarare dusinzire, abakunda nyine arabahwitura kugira ngo Roho Mutagatifu akomeze abagorore, abayobore. Ari nabwo Jezabel yishajije avuga ati noneho ntabwo waba wamaze bariya bahereza bitambo b'ibigirwamana byanjye ngo nawe uba amahoro. Twari kwifuza ko Eliya akomeza kugumaho, hakaba umumartire, agahamya ukwemera, ariko siko byagenze. Ibyo dutekereza si byo Imana ikora. Eliya yo yaramuhunze aragenda, urugendo muraruzi muri cya gitabo cya mbere cy'Abami guhera ku mutwe wa 17 gukomeza, aho yageze ku kagezi ka Keriti. Yakunda kutugezi cyane mu buzima bwe rwose. Hari imigezi ariko nuko hari amapfa, imvura itagwa, imigezi yose yari yarumye, ariko we akagenda akabona umugezi ugifite amazi. Arahagera, noneho igikona kikamugaburira, nawe mwibaze, akarya, akaryama, agafungura. Arahava ajya kwa mupfakazi wa Sarepta, muzi ayo mateka. Ariko urugendo rugenda rumuganisha kuri Horeb. Isomo twumvise mu kanya, twumvise ukuntu yageze aho noneho agasonza, agatangira kwijujuta, ariko abwira Uhoraho. Nabyo ni isomo. Iyo ibyo wavuga byose ubibwira Imana, utakambira Imana, iyo wijujuta ujya kubwira abandi cyangwa se wigomeka ku Mana, ujya mu bapfumu cyangwa se ahandi hatariho, ibyo ni by'Imana yanga. Naho iyo Imana uyibwira ukayitota Imana, ibyo byose aba ari isengesho. Noneho aragenda abwira Uhoraho ati rwose njyewe no kubaho ntabyo ngishaka, ntacyo ngishoboye. Noneho Uhoraho akira ubuzima bwanjye kuko ntaruta abasogokuruza banjye. Nuko araryama munsi y'icyo giti cyari cyonyine, arasinzira. Umumarayika araza amukoraho amubwira ati byuka urye. Aritegereza, abona umusego we umugati wavumbitswe mu mabuye ashyushye n'akabindi k'amazi. Ararya, aranywa, hanyuma arongera araryama. Umumarayika Uhoraho arahaguruka amukoraho, maze aramubwira ati byuka urye kuko ugifite urugendo rurerure. Eliya afite gahunda yo gupfa, naho Uhoraho amufitiye gahunda y'urugendo rurerure. Eliya arahaguruka, ararya kandi aranywa, hanyuma amaze kunywa ahembutse agenda iminsi 40 n'amajoro 40 kugera kuri Horebu. Iminsi 40 n'amajoro 40 nyine bitwibutsa, ni umubare nyine wuzuye utwibutsa igihe abana ba Isirayeli bamaze mu butayu. Kuri uwo musozi rero mufite amatsiko, ariko murabizi muzi uko byagenze. Yarategereje Uhoraho, haza imiyaga, inkubi z'imiyaga. Uhoraho ntabwo ari mu nkubi z'imiyaga, inkuba ntabwo ari mu nkuba, ibintu bitangaje ntabwo ari mu ibyo bitangaje, ahubwo yumva umuyaga, akayaga, une brise légère. Niho Uhoraho yamubonekeye, amwibutsa ko atari Imana y'amahane y'indwanyi, ahubwo ko ari umunyamahoro, kandi ko n'abamushaka bazamubona batuje batekanye, kuko Roho Mutagatifu adakorera mu nduru. Bariya bavandimwe rero, bariya bakurikiye Yezu kuva mu mutwe wa 6 utangira, aho Yezu yatuye imigati bakarya bagahaga, bakamukurikira bakagenda. Noneho aho ababwiriye ko ari umugati wamanutse mu ijuru, bigatuma bamwe bacitsemo ibice. Ati se dushobora kurya,
ashobora ate kuvuga ati namanutse mu ijuru kandi tumuzi, tuzi se na nyina, si mwene Yosefu na Mariya? Yamanutse mu ijuru ate kandi ari umuntu? Urumva ko iyo mvugo kenshi na kenshi nibyo nababwiraga ko tutagomba kuba abantu babibone badashaka kuva ko Roho Mutagatifu yakorana no mu bandi, nka biriya nababwiye bya Padiri Tardif utarashakaga ko bari bamusabira, ko yumvaga ko batamurusha ubutoni ku Mana, ko ari we wasizwe amavuta, ko ari we musaserdoti, ko adakeneye muri make abandi. Ariko Roho Mutagatifu we yari yinjiye mbere yuko akinga urugi. Natwe dusabe Nyagasani kugira ngo tumwakire iwacu, tumwakire mu buzima bwacu. Dushobora kuvuga tuti twebwe Nyagasani turemera, turahazwa, ariko ntawamenya no gusaba Nyagasani kugira ngo duhore turi maso, twe kwirara. Mutagatifu Bernardo avuga ko ubutagatifu atari kubaho mu mudendezo, mu mahoro asesuye, ahubwo ko ari ukudaherana, twemere guherana. Nanjye nongeyeho kandi kutirara, ntitwirare tuvuge ngo ubukristo turabufite burasendereye, oya, cyangwa se twageze iyo tujya, oya, ahubwo dukomeze dushakashaka Imana, dukomeze dupfukame dusabe Nyagasani kugira ngo atumurikire. Ndabwira ukuri koko wemera agira ubugingo bw'iteka. Ninjye mugati w'ubugingo, basogokuruza banyu bariye manu mu butayu, maze bararenze barapfa. Ariko kuko hari umugati uzatubeshaho iteka, uyu mugati wamanutse mu ijuru kugira ngo uriye wese ye kuzapfa. Ninjye mugati muzima wamanutse mu ijuru, urya uwo mugati azabaho iteka, kandi umugati nzatanga ni umubiri wanjye kugira ngo isi igire ubugingo. Ariko ntibanyuzwe, bamwe baravuze ati turigendeye, ntibigishobotse, ntabwo tuzakomeza kugendana nawe. Yezu ageraho abaza n'aba12 ati se namwe mushaka kwigendera? Bamushubije ati twagana nde wundi ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka. Natwe dufite byinshi bitubangamiye, dufite byinshi tutumva, dufite byinshi bidasobanutse, dufite byinshi bitugoye, ariko dusubize nka Petero ati se twagana nde wundi Nyagasani ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka.